Ndagusuhuje mukunzi wacu ari nako nanaguha ikaze. Iyi ni KN Radio ishakira urukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Ni mu karere ka Muhanga ahongeye kumvikana amakuru mabi cyane, inkuru yongeye gutuma benshi basuka amarira hafi kugwa ku butaka. Ariko abagiye batandukanye bongera kugaruka ku ngamba zagiye zifatwa, ariko bamwe bagakunda kugenda bazikemangwa. Akaba ari byo byagiye bikora ku bagiye batandukanye, amarira n'agahinda yumvikana gutyo muri ako karere ka Muhanga. Mbese ibyaba byumvikanye muri kano karere ka Muhanga byatumye benshi bongera gusuka amarira ku butaka, byaba ari ibiki? Ese kuri ubu ni iki cyaba cyatangajwe n'abaturage? Mbese ni iki inzego z'ubuyobozi iz'umutekano zaba zatangaje nyuma y'uko abinangiye imitima baje gutuma amarira yongera kumvikana muri kano karere ka Muhanga? Ibi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye nibyo bikubiye mu makuru twaguteguriye uyu munsi. Icyakora icyo tugusaba ni uko wadutera inkunga uyu munsi maze ukareba munsi y'amakuru yacu, urabona ijambo subscribe cyangwa sabone utukandaho, n'akazugira kaza nako ntugasige nako tugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru meza ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Reka twitse gatoya ubundi tuze tukuvira imuzi n'umuzingo iby'aya makuru. Iby'iyi nkuru yongeye kumvikana mu karere ka Muhanga yongera gushengura imitima ya benshi muri kano karere. Reka nongere mbaye ikaze bakunzi ba KN Radio, aho tubagezaho amakuru aba arimo aragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Ni inkuru iteye agahinda, ni inkuru yongeye gutuma abantu benshi bagira intimba ndetse n'agahinda ku mitima yabo, aho amarira yongeye gutemba ku matama ndetse abagabo akaza kongera gutemba ajya mu nda. Gusa bamwe muri abo bagabo kwihangana byanze, ubundi nabo atemba ajya hanze. Ariko abagiye batandukanye bongera kugaruka ku ngamba bagiye bafata, bamwe bagakomeza kugenda bazikemanga. Ahangaha akaba ari mu mudugudu wa Karambo, akagari ka Butare, umurenge wa Kiyumba wo mu karere ka Muhanga, aho impanuka y'ikirombe yishe Iradukunda Oliva ikomeretsa bikomeye cyane mugenzi we Sabimana Gerard. Iyi nkuru iteye agahinda yababaje abatuye muri kano karere ka Muhanga yabaye ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri tariki ya 17 Nzeri 2024. Abatabaye iyo mpanuka ikimara kuba bavuga ko bahageze babasha kuvanamo Sabimana Gerard, Iradukunda bari kumwe asigara mu kirombe. Abo baturage bavuga ko bongeye gusubiraho iyo mpanuka y'ikirombe yabereye, basanga Iradukunda Olivier yarangije gupfa. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabacuzi Gihana Tarisisi nawe ari mu byo yemereye itangazamakuru, aho yavuze ko abo bombi bakoreraga kapani ifite ibyangombwa byemewe n'amategeko. Akavuga ko hagiye gukurikizwa ibyo amategeko ateganya ajyanye n'imihango yo kumushyingura nyakwigendera ndetse n'impozamarira umuryango ugomba guhabwa. Ubwo yasubizaga itangazamakuru, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabacuzi Gihana Tarisisi mu magambo ye yagize ati: twasanze ari impanuka isanzwe, harakurikizwa amategeko kubera ko iyo kapani isanzwe icukura ibifitiye uruhushya.
Abatanze amakuru bavuga ko icyo kirombe cyabereyemo impanuka kigeze gufungwa bitewe n'umukingo muremure wari uri hejuru, gusa ayo makuru akemezwa ko ubuyobozi bwabasabye ko ba nyiri iyo kapani bagikosora, ariko RMB ibasaba kujya batega iryo taka kuko ryoroshye. Uyu nyakwigendera waje kuburira ubuzima muri icyo kirombe witwaga Iradukunda Olivier na mugenzi we Sabimana Gerard bakomoka mu murenge wa Cyeza wo muri ako karere ka Muhanga. Ubuyobozi kandi buhora bukangurira abaturage kwitwararika ntibishore mu bikorwa by'ubucukuzi butemewe kuko bushobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga gakomeye, kuko bukunze no kubahitana cyangwa no kubambura ubuzima. Kuri ubu aba bantu bagwiriwe n'ikirombe bo mu karere ka Muhanga bo aho bari barimo gucukura hari hafitiwe icyangombwa cyemewe n'amategeko, ngo dore ko hagomba gucukurwa kuko byari byemewe n'amategeko. Kuri ubu umuryango wabuze umuntu wabo urimo gutaka utabaza bavuga ko bagomba kubaha indishyi y'akababaro. Iyi nkuru ikomeje kubabaza abagiye batandukanye, ikaba ikomeje kugarukwaho n'abaturage batuye muri kano gace, aho bavuga ko ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro burimo kugenda buhitana abantu benshi mu gihugu cy'u Rwanda, ngo kuko si rimwe si kabiri mu gihugu cy'u Rwanda humvikanye inkuru z'abantu bishwe n'ikirombe, bigakomeza kubabaza abanyarwanda. Iyi ni KN Radio, hano ni mu karere ka Muhanga. Ni naha natwe dusoreje amakuru yacu uyu munsi. Icyakora niba ari ubwa mbere dusuye, ndakwinginze mukunzi wacu, jya munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone, utukandaho n'akazugira kaza nako ntugasige nako tugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru meza ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Si ibyo gusa kandi ugomba no kujya hatangirwa ibitekerezo, ukaduha igitekerezo cyawe, haba ari igishima y'ibyo dukora ndetse n'ikitugira inama y'ibyo twazahinduramo mu makuru tugenda tubagezaho hano kuri KN Radio. Mu gihe umaze kumva iyi nkuru, yisangiza abandi kugira ngo bumve aho ibyiza biri ko nta handi ari hano kuri KN Radio. Mukomeze mugire ibihe byiza, kandi Imana yo mu ijuru ijye ikomeza ibane namwe umunsi ku wundi.